Umugoroba mwiza, nshuti bakunzi bacu. Cyuze mu mwanya makuru y'iteganyagihe mutegurirwa n'Ikigo cy'Igihugu cy'Ubumenyi bw'Ikirere, Meteo Rwanda. Rero ugiye kubagezaho nitwa Umuhoza Janet. Tugiye kurebera hamwe uko ikirere kiriwe cyifashe mu Rwanda uyu munsi, uko kizaba cyifashe umunsi w'ejo, ndetse n'uko kizaba cyifashe muri Afurika y'Iburasirazuba ndetse na Afurika muri rusange. Umunsi twabyutse dufite ibihe byaranzwe n'ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura mu masaha ya mu gitondo mu gihugu hose. Ni ukuvuga amasaha ya mu gitondo twagize ibihe birangwa n'ibihe by'ibicu byiganje, nta mvura yabonetse mu masaha ya mu gitondo. Imiyaga yari ifite icyerekezo cy'amajyepfo y'uburasirazuba. Ku gicamunsi naho hakomeje harangwa n'ibihe by'umucyo, ndetse na nijoro harakomeza harangwe n'ibihe by'umucyo. Naho umunsi w'ejo mu gitondo, mu majyepfo hateganyijwe kubyuka harangwa n'ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura mu masaha ya mu gitondo. Mu burengerazuba nabo bazabyuka bafite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura, n'igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizaba kingana na degere Celsius 10 kizagaragara mu karere ka Nyabihu, akaba ari nako aricyo gipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizagaragara mu gihugu. Naho mu majyaruguru nabo bazabyuka bafite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura mu masaha ya mu gitondo. Ahateganyijwe gukonja kurusha ahandi mu majyaruguru ni mu karere ka Musanze, kazagera kuri degere Celsius 11. Abandi bazaba bari hagati ya degere Celsius 11 na degere Celsius 14. Naho mu burasirazuba nabo bazabyuka bafite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura mu masaha ya mu gitondo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizaba kingana na degere Celsius 14, kizagaragara mu karere ka Rwamagana, Ngoma ndetse na Kirehe. Abandi bazaba bari hagati ya degere Celsius 14 na degere Celsius 16. Mu mujyi wa Kigali natwe tuzabyuka dufite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura mu masaha ya mu gitondo, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizaba kingana na degere Celsius 16. Ku masaha yo ku gicamunsi harateganyijwe gukomeza kurangwa n'ibihe by'umucyo mu majyepfo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru mu majyepfo kizaba kingana na degere Celsius 25, kizagaragara henshi mu majyepfo. Naho mu burengerazuba bafite amahirwe yo kuzagira ibihe by'imvura ku masaha yo ku gicamunsi, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizaba kingana na degere Celsius 25, kizagaragara mu karere ka Rusizi. Majyaruguru naho bazakomeza bagifite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura mu gace ka Rulindo ndetse na Gakenke, naho Musanze, Gicumbi ndetse na Burera hateganijwe kuzagira amahirwe yo kubona imvura. Mu burasirazuba naho bazakomeza bagire ibihe by'umucyo ku masaha yo ku gicamunsi, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizaba kingana na degere Celsius 28. Mu mujyi wa Kigali tuzakomeza tugire ibihe by'umucyo, n'igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizaba kingana na degere Celsius 26. Turebeye hamwe uko ikirere kizaba cyifashe muri iyi minsi 5 ikurikiye, ndetse cyane cyane mu Rwanda hateganyijwe kurangwa n'ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura, uretse iyi minsi, umunsi w'ejo ndetse n'itariki 2 hafite amahirwe yo kubona imvura nkeya, naho indi minsi hazakomeza harangwe n'ibihe by'umucyo. Naho muri Afurika y'Iburasirazuba nabo bazakomeza bagire ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura ku masaha ya mu gitondo ndetse no ku gicamunsi. Ku ihembe rya Afurika ho bateganijwe kugenda babona imvura nkeya. Mu Rwanda ejo mu gitondo izuba rizarasa saa 11:55 za mu gitondo, rirenge saa 12:01 za nimugoroba. Murakoze, mugire umugoroba mwiza.